gutubura akomeye cyane ukumva ukibaza impamvu nka Martin Luther King yeguye akava kuba yaba umupadiri akajya kwishingira idini rye ry'aba Protestant akanga imyemerere n'imyitwarire ya Roma hariya kwa papa. Wakibaza uti se ubundi nukubera iki hari byinshi biba bigiye biyihishe, ese byamenyekana ryari? Akenshi kandi mu bahanga ndetse n'abavumbuzi bakunda kugaragaza uburyo ki ubundi izo nyandiko iyo zigiye hanze rimwe na rimwe Kiliziya Gatolika itabyakira neza cyangwa se itabifata nkaho biba ari ukuri. Abandi bati ese ayo mabanga abahishe miki? Ese kubera iki izo nyandiko iyo zigiye hanze usanga ziteje ibibazo muri Kiliziya cyangwa se mu muryango w'abemera Imana ari wo Kiliziya muri rusange? Reka rero tuganire ku munyamateka ukomeye cyane wagiye wubaka ibigwi ndetse n'ibikorwa bikomeye cyane hano muri Kiliziya Gatolika, bahaye izina rya Johannes Gutenberg, wazanye icapiro rishya agahindura ibintu ku isi ndetse no muri Kiliziya, ku buryo byagezaho Kiliziya y'i Roma imufata nk'umuntu ukomeye cyane, ikamufata nkaho ari intwari ya Kiliziya bitewe n'ibyo yagiye akora ndetse n'amafaranga yinjirije Kiliziya Gatolika ku isi muri rusange. Uyu rero Johannes Gutenberg, umugabo wahinduye amateka yo gucapa ndetse no gusoma ku isi, ariko igice kinini cyane cy'ubuzima bwe bwibanze kikaba ari amayobera atandukanye, aribyo bita ngo n'ubundi kwa padiri amayobera matagatifu, ndetse kandi naho yashyinguwe hakaba haratsibanganye cyangwa se hakabana n'ubu nta kimenyetso na kimwe kigaragaza aho ayo mateka y'uyu mugabo yaba yarabereye. Nitwa Eric Nshimimana muri kumva naho iyi ni Biza TV Rwanda, ubuvumbuzi, siyansi, ubushakashatsi bucukumbuye, imikino n'imyidagaduro byose n'ahandi wabisanga atari ku Biza TV Rwanda. Wowe komeza ukore subscribe, ukoreshe maze ibiganiro byacu bya Biza TV Rwanda ndetse na documentary bikunyurira amaso ndetse n'amatwi, byose uzabibona. Ubuvumbuzi ku isi, ubushakashatsi ku isi, amakuru y'isi n'ubuzima bw'isi, amateka yaranze isi, byose n'ahandi wabikura atari ku Biza TV Rwanda. Ibijyanye na politike, ibijyanye n'ubuzima, yaba indwara z'ibyorezo ziba zigenda zizamuka umunsi ku munsi, byose tuzakugezaho amakuru yabyo kugira ngo umenye kandi wirinde. Abari mu Rwanda, ubwo ni mu ntara zigize kure enye zigize igihugu cy'u Rwanda ndetse n'umujyi wa Kigali, abari mu turere 30 tugize u Rwanda, mwese mbahaye ikaze mu muryango mugari wa Biza TV Rwanda. Abari mu gihugu cy'u Burundi turi inshuti kandi namwe ndabakunda cyane, ubwo abari Ngozi, Cibitoke, abari za Bujumbura, ngaho yo mwese bwabo mwese ndabakengurukiye. Abari muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, abari Uganda, abari Tanzania, abari Kenya, namwe muri za Central Africa, mwese mbahaye ikaze mu muryango mugari wa Biza TV Rwanda. Ntabwo nibagiye kandi namwe mutera inkunga muri ibiganiro byacu muri Ikota Masimbi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bari Canada, bari mu Bwongereza ndetse n'ahandi. Namwe kandi mwifuza ko mwadutera inkunga mukaduha ibitekerezo ndetse n'inama zanyu, ndahari ku bwanyu. Naho uyu ni umuryango mugari wabakire kandi ugomba kubaha ibyanyu byose. Reka rero twinjire akantu ku kandi, umunota ku munota, isegonda ku isegonda, aya mabanga ya Kiliziya kuri uyu mugabo wita Johannes Gutenberg.
umujyi kandi wa Mainz wo mu Budage uzwiho kugira za katedrali nyinshi cyane, imivinyu myiza cyane iryoshye, ndetse no kuba ari iwabo wa Johannes Gutenberg wakoze icapiro rya mbere ryashoboraga kwimurwa cyangwa se ryakimura Uburayi muri rusange. Igihe rero yavukiye ntabwo kizwi neza cyane, icyo bashyizeho ni ikigereranyo yo kuba yaravutse mu mwaka w'igihumbi 400, ariko igihe yapfiriye cyo kirazwi, ni ku itariki ya 3 Gashyantare umwaka w'igihumbi 1468. Ubu kandi hashize imyaka myinshi cyane, kuko nubara ukoresheje karikire mentale yawe cyangwa se ugakoresha imibare yawe, urasanga uyu mugabo amaze imyaka myinshi cyane atakiriho cyangwa se atakiri munsi y'abazima. Nubwo kandi Abashinwa kuva mu binyejana byinshi cyane mbere ye yakoreshaga icapiro ry'ibiti rituma ndetse kandi bacapye igitabo cyose mwaka wa 1868. Cyatowe kandi mu buvumo mu burengerazuba bw'Ubushinwa. Ubu buryo kandi bushya bwari bunoze kandi bwihuse bwo gucapa inyandiko zikavamo nyinshi kandi vuba. Gutenberg niwe wabuzanye. Imashini kandi yakoze nizo zahinduye ibintu muri siyansi cyangwa se mu bijyanye n'ikoranabuhanga n'ubukorikori cyane cyane bushingiye kuri siyansi. Ibinyamakuru kandi ibitabo, abantu benshi batangira kwiga gusoma, havuka kandi n'amadini yiyomoye kuri Kiliziya Gatolika yari imwe rukumbi mu isi y'abazima. Urebye mu nyandiko yasohoye bwa mbere, ni nk'inyandiko yasohoye mu kwezi kwa 11 ku itariki 2, yari umutwe ugira uti The Daily Current cyangwa se ikaba The Daily Current. ni inyandiko yasohotse ku wa 4 mu kwezi kwa 3 ku itariki ya 12, ubwo ni umwaka w'igihumbi 702. ni kera cyane, abenshi bamwe ntabwo bakavutse, ariko urebye inyandiko mu buryo yari yanditse ubona ko ari inyandiko yari yanditse neza rwose, ukabona ko ntahitandukanye n'inyandiko zandikwa muri iyi minsi n'amamashini atandukanye y'ubu ngubu muri iki kinyejana cya 21. Inyandiko kandi iyo uyisoma iravuga ati from the Vienna Journal dated March 1 in 1702, Vienna March on the first death. The regiment of Hofmann-Hammer, commanded by Major General Colonized conflicts of 1,000 men, is on its march from Hungary toward Bohemia and the Empire, and the favorite other imperial regiments are marching this way. Our new levies are recalled and with the great success, and the recruits are continually fending away to the reflective regime. We have advice from Adrianople that the Sultan is that city and that my road page and follows. Urumva ni inyandiko n'ubundi ubona ko yanditse neza kandi ubona ko ntahitandukaniye n'inyandiko zaba zandikwa n'amamashini y'ubu ngubu. Gusa nanone kandi ibyo ntiyari kubigeraho iyo hataba harabayeho ubundi buvumbuzi imbere y'ubwo ngubwo, nabwo kandi bukomeye cyane, ariko kenshi bwirengagizwa nk'urupapuro rwari rwarasohoye. Urupapuro kandi narwo ni ubundi buvumbuzi bw'Abashinwa bwo mu myaka irenga 2000 ishize na n'ubu ngubu. Mbere na mbere kandi aba arukoze bagamije kurutwaramo ibintu by'agaciro gakomeye cyane, ariko abantu baje gutangira kurwandikaho kuko rwari rutaremereye nk'umugano kandi ruhendutse kurusha silk cyangwa se sowi. Nyuma kandi Abarabu bararwakiriye, ariko Abakristu i Burayi ntibarwakira neza. Mumenyeje kandi byinshi bakomeje kugenda bakoresha ibice by'uruhu utanganyije byari binahenze cyane.
nka Bibiliya kandi yanditse ku bice by'uruhu yandikwaga ku mpu zingana cyangwa se z'intama zigeza kuri 150, ariko kuko abantu bake aribo bari bazi gusoma cyangwa se kwandika ntacyo byari bivuze cyane muri iki gihe. Ibyo kandi mu kubikora ntago byigeze bihagarika ibyo kwandika ndetse no gusoma inyandiko zitandukanye. Impapuro kandi za mbere zageze mu Budage mu myaka mike cyane ibarirwa muri 40 mbere y'uko Gutenberg akora iriya mashini ye icapa impapuro zitandukanye. Gutenberg yashoboraga kuba yarabonye uburyo Kiliziya ikeneye kuvugurura uburyo bwo gutubura inyandiko zabo, nawe akabashyiramo imbaraga. Ibyo kandi byakorwaga n'abakozi bayo bakandikisha intoki. Abakozi kandi bagenda buhoro buhoro kandi bigasaba abakozi benshi kugira ngo bacape impapuro nyinshi cyane izashobora kuba zasohokaho ubutumwa n'inyandiko za Kiliziya. Ntibyari rero bigishoboka guhaza isoko byaba akeneye ibitabo icyo gihe kubera gucapisha intoki cyangwa se kwandikisha intoki. Mu gitabo cye gikomeye cyane cyiswe Revolutions in Communication Media History from Gutenberg to the Digital Age, Dr. Billy Kovarik wo muri kaminuza ya Radford muri Amerika avuga ko umukozi umwe wiriwe yandikisha ibaba na wino yarangizaga urupapuro rumwe, naho imashini ya Gutenberg yakubye inshuro 200 akazi k'umukozi umwe wiriwe yandikisha intoki. Ibitabo kandi bya mbere yacapye ni Bibiliya hagati y'150 ndetse na Bibiliya 180. Muri zo kandi Bibiliya 48 nizo ubu zikiri ku isi y'abazima. Bibiliya 48 muri Bibiliya ziri hagati y'50 n'180 zonyine nizo zikiri ku isi wagenda ugasoma. Mu nzu ndangamurage kandi yamwitiriye mu mujyi wa Mainz hariyo ebyiri zihamurikirwa na ba mukerugendo kugira ngo bazirebe barebe amateka y'Ibibiliya. Bibiliya kandi za Gutenberg zaraguzwe cyane icyo gihe. Urabona ko igitabo ari igitabo cyanditse neza cyane kandi kirimo amagambo ajyanye n'ibijyanye n'iyobokamana. Gucapa Bibiliya rero kugira ngo zisohokane n'izindi nyandiko za Kiliziya byayifashije gukwirakwiza ubutumwa bwayo, binayiha kandi amafaranga menshi cyane. Icuruzwa impapuro yise indulgencia zariho inyandiko za Kiliziya bavuga ko zakizaga ibyaha. Izo nyandiko zari ziriho amagambo ngo wayasomaga nta kintu usibye gukira ibyaha nibyo byabaga biriho. Kiliziya kandi yahembye Gutenberg imari nini cyane mu biceri by'izahabu ndetse n'ifeza. Leta kandi imukuraho imisoro ndetse inategeka ko azajya agemurirwa ingano runaka y'ibiribwa ndetse na litiro zibarirwa mu bihumbi z'imivinyu buri mwaka kwa Gutenberg. Izi nyandiko kandi zari zikomeye cyane. Izi mashini zicapa vuba kandi vuba zahise zihindura ibintu muri icyo gihe, muri iyo myaka. Kugeza mwaka w'170 buri munsi w'Iburayi wari ufite kompanyi z'amacapiro, naho kandi mu myaka y'1500 ibitabo bibarirwa muri za miliyoni byari bimaze gucapwa ndetse no kugurishwa muri rusange. Ibyo bitabo kandi byatumye habaho kumenyekanisha ku bitekerezo bishya nk'ibya Martin Luther King mu bitabo yise 95 thesis cyanengaga icuruzwa ndetse rya indulgencia gukorwa na Kiliziya muri rusange. Izo nyandiko uyu mugabo Martin Luther wagiye anenga cyane mu nyandiko yise 19 theses zagiye zisohoka, abenshi mwagiye muzisoma. Mwaka w'1517 kopi zirenga 300 z'igitabo cye zari zimaze gucapwa ndetse no kugurwa. Ibyo kandi byaganishije ku mpinduka zikomeye cyane muri Kiliziya Gatolika ndetse no gucikamo ibice kwayo. Nyuma y'imyaka agahishyi ariyo iriho gusa havuka andi madini atandukanye, kandi ayo madini menshi yaje anyuranye n'ibitekerezo bya Kiliziya Gatolika.
Gatolika. Ibyo kandi ayo madini menshi uhereye kuri idini ry'abaprotestanti zaje zinenga imikorere n'imyitwarire y'abapadiri bamwe na bamwe babaga bakorera hariya i Roma muri Kiliziya Gatolika kwa Papa. Tugarutse kandi kuri Gutenberg, nubwo imashini ye yahinduye bikomeye cyane iby'inyandiko ndetse n'ibitabo no gusoma ku isi byinshi kuri uyu mugabo biracyari amayobera, biracyari ibanga, nk'uko umunyamateka bita John Rehand yabyanditse agaragaza uburyo ki uyu mugabo Kiliziya n'ubundi itagiye ivuga byinshi kuri uyu mugabo, ngo ivuge irengero rye cyangwa se ivuge urupfu rwe urwagenze gute, cyangwa se ngo igaragaze inyandiko zivuga ati uyu mugabo undi yavutse hehe, mu kahe gace, imyaka ye ni iyihe, ese ubuzima bwe ni ubuhe. Ibyo biracyamarome, biracyara amayobera ndetse n'amabanga ya Kiliziya ibitse. Amaze gupfa rero mu buryo butazwi neza cyane burimo amayobera, n'ubundi yashyinguwe muri Kiliziya nk'umwe mu bantu bakomeye ba Kiliziya Gatolika, ariko iyo Kiliziya yaje gusenywa ndetse kandi naho yahoze ubu hari umuhanda nta kimenyetso na kimwe wasanga kigaragaza uyu mugabo John Gutenberg. Uyu mugabo kandi amaze gupfa inyandiko n'ubundi ze muri Kiliziya ndetse n'inyandiko za Bibiliya zakomeje gusomwa n'ubundi na n'ubu urumva ko izo Bibiliya 48 izigihari, urumva na Bibiliya zandikwa n'uyu munsi akenshi amabanga yayo cyangwa se inyandiko zishingira ku nyandiko za Gutenberg. Nubwo mu mujyi wa Mainz benshi hari amashusho yamwitiriwe, nta muntu uzi ko yasaga akenshi agaragazwa nk'umugabo ubwanwa burebure, ariko birashoboka ko ntabwo yagiraga nk'uko abahanga mu mateka babivuga. Mu gihe kandi cya Gutenberg yari mu rwego rw'abakire benshi cyane b'abasirimu muri Kiliziya Gatolika ndetse no mu mujyi wa Mainz. Aba Mainz kandi bavuga ko icyo gihe abatemberezi ndetse n'abayahudi ari bo gusa bagiraga ubwanwa, bati uyu mugabo nawe ashobora kuba yari abufite. Umugabo kandi twese twumvise nka John Gutenberg, izina rye kandi nyaryo ni Johannes Gonzefrinchi, bivuze inyama y'intware, ariko mu kinyejana cya 14 abantu benshi bahinduraga amazina yabo bakayitirira inzu zabo, nawe yita Gutenberg nk'umwe mu bantu bari bamaze kuba abasitari kandi bamaze kwandika ibitabo bikomeye cyane muri Kiliziya Gatolika. Na n'ubu nta nyandiko n'imwe iheruka gusohoka cyangwa se igeze isohoka igaragaza uyu mugabo azongera kwibukirwa hehe, ese ubuzima bwe ni ubuhe muri Kiliziya Gatolika. Ntabwo avugwa cyane, ariko tumaze kubona ko byibura Bibiliya zigeze kuri 48 nizo zikiriho zirimo inyandiko z'uyu mugabo. Wakibadutse bundi uyu mugabo mu kwandika ibitabo ko akenshi tuzi ko iyobokamana cyangwa se filozofi igaragaza uburyo ki iyobokamana ndetse n'amagambo yandikwa muri Bibiliya byose byagiye bisohoka bihumetswe n'intumwa z'Imana cyangwa se bihumetswe n'ubutumwa Imana yabaga yohereje. Ariko uyu mugabo ese yandikaga amagambo yakuye, yandikaga inyandiko zigaragaza ko hari inyandiko zo kujya muri Bibiliya zivuye he? Nitwa Eric Nshimimana, reka tuzakurikirane ibyaye mabanga ya Kiliziya Gatolika, nayindi neguza nawe ubutaha.